Murakoze cyane munyamakuru wa Contact FM, uri umunyamakuru wa kataraboneka. Mu banyamakuru bose nabonye ku isi bambaje ikibazo nk'iki, kambibwire nibwira abanyarwanda, nibwira n'isi yose wundi we. Natangiye ndi umusaza wa kera, umusaza w'imyaka 250 mu bwonko, ari kurebeye inyuma nkaba ndi umuvubuka ufite imyaka 47. Bityo rero nkaba nitwa Barafinda Sekikubo Fred, nkaba ndi umunyapolitike w'amahoro w'Ikanombe, umunyapolitike wakataraboneka koko. Wamukura he? Wamukura i Rwanda mu misozi igihumbi mu Rwagasabo. Bityo rero nkaba ndi umugabo, ndubatse, mfite umugore n'abana 10, ndatuye. Hari ikindi wongeraho? Icyo nacyo ni ikindi kibazo cya kabiri cyiza cyane. Wabanze no kugikorera ubugororangingo kabisa. Ndabemeye kabisa, ndabonye ko kino kibazo umbazize kabisa, nanjye ndumva ari umusemburo uhuye n'undi. Icyanteye gutanga kandidatire yanjye rero muri uyu mwaka wa 2017 mu Rwanda, nshaka kuruha umurongo runaka bishingiye ku mpamvu nziza nyinshi 200. Nandikiye igitabo, nafashe ikaramu n'igitabo ndandika kugira ngo mbanze ndyohereze umusaruro wanjye abanyarwanda. Niba ubona ari mwiza bazawukunda. Bityo rero nibamara kuwukunda, ibyo nzakora cyose kizashoboka. None cyatumye nyitanga rero nuko nabonye ko ari cyiza kino gitabo, Ruda Statutory Information Basing here in Rwanda. Ruda President Barafinda Sekikubo Fred, umusaza w'ukuri utarya iminwa. Bityo rero kandidatire yanjye kuyitanga byari bikwiye, nshingiye ku bunararibonye mfite bw'imyaka 47 kuva igihe naboneye izuba ku itariki 11 z'ukwa mbere mu 1971 Kanongere mbitsindagire. Ibyo ubwabyo ubunararibonye mfite n'ukuntu abantu bangirira icyizere mu gihugu hose, abakuze, abakiri bato, abasaza n'abakecuru bose barambwiye, dore Barafinda uri perezida wa Ruda, waritse uratekereza cyane byimbitse, tukugiriye icyizere. Andika nanone ujyane kandidatire yawe hariya muri komisiyo y'amatora, ubonane na Profesa Karisambanda, uyimuhe mu ntoki ze, hanyuma uzabwire na RGB igutunganyirize vuba igitabo cyawe. Hanyuma nigisohoka, kandidatire yawe usohoke nk'umukandida ufite ishaka riganza andi mashaka yose Ruda. Ariko Karisambanda yanyongeye andi mahirwe gutanga kandidatire yo wigenga nanone. Bityo rero nk'abandi umukandida udasanzwe, nk'abandi umuntu udasanzwe kabisa mu Rwanda. Nihe wigeze ubona umuntu ugira nuza amahirwe 2? Ndi umuruda, mfite ishaka Ruda rirakunzwe, kandidatire yanjye y'uwigenga nayo irakunzwe. Ubwo wambaza ikihe kibazo? Hari icyo ufite nanone unyongere? Ubaze ikibazo cyiza. Mbere yuko nsobanura Ruda, wabona neza ukereka isi yose ko yose Ruda yayitekerereje hafi. Iyi Ruda ni ishaka ryiza cyane ry'akataraboneka, nta handi warikura usibye Rwanda mu Rwagasabo. Kandi u Rwanda bivuga igihugu kigari rwahanzwe na Gihanga Ngoma ijana mu 1945. Umurwa wa Kigali nibwo wiswe Kigali, bivuye ku gasobanuro u Rwanda means large country. U Rwanda ni igihugu kigari.
umurwa mukuru nawo baje kuwita Kigali mu gihe cy'intambara y'isi ya kabiri nubwo u Rwanda rwavutse. Niyo mpamvu kubera nduzi neza natanze kandidatire. Wasubiramo ikibazo warumbaje? Iyi mapu, iki kirangantego cy'abaruda, amahame yacu ni meza cyane. Turifuza kurengera gakondo nyarwanda. Gakondo nyarwanda ni ukuvuga iki? Ikintu cyose cy'abanyarwanda gihanga ngo mizana yadushigiye. Imana yatwihereye nk'impano itacuruzwa, itaguranwa. Y'abanyarwanda bariho icyo gihe n'abazabaho kino gihe. Ubwo natwe tukavuga duti twabariho n'abazabaho. Ubwo ababyeyi, abana bacu, abuzukuru, abuzukuruza, ubuvivi n'ubuvivure bwose ntibuzasoreshwe ubutaka gakondo kanani y'abanyarwanda. Icyo ni icyambere. Icya kabiri, tuzakuraho imisoro ku munyarwanda wese udafite igishoro cya miliyoni 6 abanza akore, agire nuba nararibonye muri ako kazi akora amaze gushinga, hanyuma natora mitendera ageze igishoro cya miliyoni 6 abone gutangira kwitwa umusoreshwa muto. Ibyo narabishushanyije hano hasi muri iyi mobile office yanjye, bayita mobile office, ni biro ngendano. Uri bubikenere nabyo ndi bukore mu nganzo mbereke. Birumvikana kubera abanyarwanda turi umutungo. Abakobwa barambwiye mu gihugu cyose wadukoreye neza. Bwana Perezida wa Ruda Barafinda Sekikubo Fred, umunyapolitike w'amahoro, umunyapolitike mwiza wakataraboneka w'i Kanombe, ngo ibyari byo byose twamaze kukubona kuri umutungo bwite w'abanyarwanda, natwe kandi tubizi neza ko turi umutungo. Bityo rero nudukurire ikibazo cyo kugumirwa nk'uko wakabivuze, uko watahuye ko dufite ikibazo, nta kundi bizagenda. Twe turi tayari kuzagushigikira mu buryo bwose. Mumbariza abo bakobwa bose nimba mbeshye, ntimwabyemeye? Mubumvise baravuze twarabyemeye musaza. Abanyarwanda mwese, abakire n'abakene, tuzasigikirana. Umutungo tuzakoresha turawufite, twe ntituzaka kredi, nta nguzanyo dukeneye. Abaruda turihagize. Mwese ndabahamagarira n'abandi bose amashaka yose mushigikire Ruda nkuko abaruda bafashe icyemezo. Ubu bose batanze imikono yabo kuri uru rutonde rwa kandida wigenga Barafinda Sekikubo Fred, umunyapolitike mwiza w'amahoro w'i Kanombe, ufite impamvu nziza nyinshi 200 zikwiriye kuyobora igihugu cy'u Rwanda, tukagishyira ku umurongo udahetama, umurongo nyamurongo ukuriraho abasaza n'abakecuru imisoro ku byo bazakora byose, bazagira amasaziro meza kuko bakoze byinshi kuva kera, n'ibitugezeho nibo babikoze. Rero rubyiruko, nta mukuru utagira mukuru. Namwe muzaba abasaza nk'abari abasaza n'abakecuru, katubatabare. Bityo rero nibageza imyaka 50, nta musaza n'umukecuru uzongera kuzajya asoreshwa ku kigereranyo gito, ahubwo tuzanabubakira n'amazu abatazaba yafite, hanyuma tubiteho bazagire n'amasaziro meza, izitwe pansiyo y'abasaza n'abakecuru. Natwe turabashimye, murakoze cyane, mukomere cyane.